Umuntu wamuroze, umuntu wari wamuhaye kiriya gihano, ni umurozi ufite imbaraga, ni umurozi ufite imbaraga kandi ukomeye cyane, kuko kiriya gitsina bari bamaze kukimushyira mu gahanga. Ubwo yangeragaho rero, mpita mfata gahunda, nkoresha ihembe ryanjye karondozi. Nari mbabaye, yarambwiye kano kaboko kari kagushonga kagatakara, arambwira nta n'umuntu wari kukuvura hano, arambwira ati ahubwo petit, yarambwiye ati petit. Iza kuri wowe udukurikira umunsi ku wundi, ariko by'umwihariko wowe wamaze kubitwereka, ukaba warakanze subscribe, ukatwereka kubana natwe umunsi ku wundi, ni iby'agaciro cyane. Amazina yanjye nitwa Umuyange Jean Baptiste. Ndagushimira wowe tubana umunsi ku wundi, ni mu nkuru, ni ibiganiro bitandukanye tukugezaho gatanu kuri gatanu. Iki kiganiro ngiye gukora nimwe mwagisabye nyuma y'uko nkoze inkuru y'umusore witwa Byiringiro. Nabonye comment nyinshi zivuga ngo ninde wamuvuye, ninde wavuye uyu muntu. Ni nyuma y'uko uyu musore yaje kurogwa igitsina mu kiganza cye. Inkuru mwarayikurikiranye. Ibi byose byaturutse ku kuba yarateye umukobwa inda, ariko ngo akaza kumukwepa, iwabo bakabimuterereza. Ibyo ngibyo ni inkuru twagarutseho. Uyu munsi nasomye comment zanyu, biza kuba ngombwa ko mbwira Byiringiro tuza kwerekeza mu karere ka Ngoma kugira ngo tuze kureba umuganga wamuvuye, kugira ngo twebwe inkuru zacu murabizi ko twigererayo tugashira amanyoma cyangwa se tugashira amatsiko, tukamenya ukuri nyirizina. Niyo mpamvu nkuhaye ikaze. Reka mbanze nakire muganga, nubwo ari iwe mu rugo, ariko reka mwakire ku Muyange TV. Muganga, tuguhaye ikaze. Murakoze cyane kuduha ikaze hano ku Muyange TV. Mwiriwe Ndagira ngo mute? Meze mbere bite na sha mbere wakana we? Mubanze mwibwire abadukurikiye. Turabashuhuje, duhereye ku Banyarwanda n'Abanyarwandakazi. Muri kuvugana na Dogita Mukasa. Akaba ari njyewe uhangamura ibyananiranye nkoresheje ihembe ryanjye karondozi. Nkaba nsuhuje abantu bari muri Amerika muri rusange, abari muri Canada, Australia, Malawi, mu Burundi, Tanzania, ababasha kudukurikira mwese ndabashuhuje. Ni njye Dogita Mukasa, mfite ihembe ryanjye karondozi, mfite inkuba itagira amazi, mfite icumu ry'ingabo, mfite n'ingabo. Iri hembe iyo nditumye, aho nditumye riragenda, rigenda nk'umurabyo, ntabwo ritinda. Ndyohereza Australia, nkaryohereza Malawi. Iyo ndivuze nkaryohereza gutya, mvuganye na ba sokuru na ba sokuruza, ibyo nditegetse nibyo rikora. Rero mbahaye karibu hano iwanjye mwabana mwe. Ibyo byose turi buze kubigarukaho mu kiganiro ngiye kugirana n'aba bagabo. Ingiro nawe rero reka nongere nkwakire. Si ubwa mbere wowe tukwakiriye hano, abantu bamaze kukumenyera, ariko nanone reka twongere tukwakire ku Muyange TV. Ndabashuje. Mbere yo kubasuhuza, nageze mu rugo, ni kwa muganga Mukasa wamvuye. Gusa nahageze mushimira, mubwira ati Imana yo mu ijuru ikomeze iguhe icyubahiro koko. Ubundi hari hashize nk'igihe kingana iki mudahura? Ko nabonye ukuntu mwahoberanye, wamugana iti ni mu rugo, mbona ko mwahuje urugwiro. Muganga waruherutse hano hari hashize nk'igihe kingana iki? Hari hashije imyaka 7. Udakandagira hano mu rugo? Mugo umwana ntiyakwebye mu rugo ubwo? Ariko uko biri, kugira neza, iyo ugize neza igusanga imbere. Ntago mba mbara ko yakwebye, ahubwo mba nzi ko igihe cyose azagaruka. Rero ntago njye nigeze mbara ko yakwebye. Wenda afite ibyo yari arimo, ariko mba nzi ko azagaruka, kuko iyo navuye umuntu nkamuvura ibyo bikagenda neza, ntago ajya agenda ngo ahere. Icyanzanye nge nyirizina ni ukugira ngo nze gushira amatsiko cyangwa se mare n'amatsiko abatwandikiye muri comment. Muganga, ndagira ngo wenda abe ari we duheraho. Uyu musore Byiringiro akugeraho ku ikubitiro, umubona bwa mbere, yaje ameze ate? Yaje wamwakiriye ameze ate? Wenda reka duhere aho ngaho. Yego, ndakumva mwana wanjye. Kubikubwira ntago byari byoroshye, ntago byari byoroshye, bitewe n'uko umuntu wamuroze, umuntu wari wamuhaye kiriya gihano, ni umurozi ufite imbaraga, ni umurozi ufite imbaraga kandi ukomeye cyane, kuko kiriya gitsina bari bamaze kukimushyira mu gahanga. Ubwo yangeragaho rero, mpita mfata gahunda, nkoresha ihembe ryanjye karondozi, nkoresha imbaraga za ba sogokuru, igitsina kiza mu kiganza. Ariko uyu mwana ntago biriya bintu byari byoroshye, kubera yuko burya umuco wo guhemuka ntago ari mwiza. Gufata nk'abantu b'abakobwa ukabarya umutima, ukabwira umukobwa ukavuga ngo ngewe ngo Uri fiancé wanjye, nzakubera umugore. Ejo ukamubwira ngo uri kubaka inzu, ngo naguha amafaranga mwubake. Ejo bikarangira inzu imaze kuzura, ukazana undi mugore. Nicyo kintu rero cyatumye uyu mwana bamuroga kiriya gitsina. Rero nagerageje kurwana na biriya bintu kuko harimo imbaraga zikomeye, narwana nabyo bikanga. Nibwo nafashe iri hembe ryanjye karondozi, mfata amazi y'inyanja, kubera yuko rino hembe uko urireba, aya mazi ni ay'inyanja. Ariko inyanja buriya ngewe mfite ubushobozi bwo kumara nk'iminsi 3 mu nyanja njyanyeyo iri hembe riri kwaka, nkamarayo iminsi 3, nkongera nkagaruka, ibirimo byose nkabasha kubikurayo. Iri hembe ryanjye rero nk'uko urireba karondozi, iyo ndifashe nkarituma aho nditumye ku murozi wese aho ari, cyangwa nshaka guhana umuntu wahemukiye abantu, waba uri muri Amerika, waba uri Canada, dore n'ubu ngubu aho uri hose mpita ngukurura nkakuzana, cyangwa nkagutwika ngutwikishije irembe karondozi. Yewe, nta mikino ngira, ndi umuhannyi, isi yose iranzi. Ariko uyu mwana naramufashije, kandi umuco wo guhemuka n'abandi bantu bakora ibi bintu byo guhemuka bagahemukira abantu babicikeho, kuko njye ndi umuhannyi, narabaziye. Kuko umuntu wese uzajya ubikora, yaba ari umurozi, yaba ari umujura, mfite ubushobozi bwo kumutwikisha ihembe karondozi, nkamutuma inzuki, nkamutuma inzoka, aho ari hose nkamuzana. Nta mikino ngira mwana wanjye. Cyangwa nkohereza abajyajya bakamukubitagura paka agasara, akambara amashwanda ku musozi, cyangwa nanjye nkafata igitsina nk'uku nguku nkakigushyiraho. Njye nta mikino ngira, ndi umuhannyi, isi yose irabizi. Ibi wenda turi buze kubigarukaho, ariko nyirizi niyo ndi hano mba mbariza abadukurikira umunsi ku wundi. Ndagira ngo tubanze tugendane akantu ku kandi mbere y'uko wenda twinjira muri ibi ngibi byose ukora cyangwa se ukoresha. Uyu musore akugezeho uti bari bagiye kumushyira igitsina mu gahanga nk'uko ubitubwiye, ariko twe yatweretse igitsina ko cyaje mu kiganza. Cyageze mu kiganza gute? Noneho mu kukivura bwo mwakivuye gute? Yadusobanuriye atubwira ko n'ubundi cyarimo, ariko n'ubu n'ubundi nubwo avuga ko yakize haragaragaramo inkovu yacyo. Cyavuwe gute? Byatwaye igihe kingana iki? Ya, njye ninjye muganga Mukasa mwana wanjye. Ntago wambaza ngo cyavuwe gute, ngo byagenze gute. Nk'uko nkubwiye ngo iri hembe ryanjye karondozi, iyo ndifashe nkaryohereza aho nditumye, kubera imbaraga za ba sokuru na ba sokuruza, rishobora kugenda nkakuvura tutari kumwe, nkafata amazina yawe, nkafata ifoto yawe, nkakuvura uburwayi bwose ufite, nkohereza sogokuru ujya mukuru akakuvura, ukava aho ngaho wakize. Rero namuvuye nkoresheje imbaraga za ba sogokuru na ba sogokuruza, maze cya gitsina kiva mu kiganza kiragenda kiregerana. Kariya kantu kari gasigaye rero nako kagomba kurangira kakavamo, kubera yuko biriya byose ni ba sogokuru babikora. Mba mfite imbaraga za ba sogokuru na ba sogokuruza, ari we jyajya kwa jyajya Arabiya Arabiya. Amahembe ahigurwa ayandi, icumu rishingurwa irindi, inkota ikurwa irindi, abazimu baterekerwa abandi. Abazimu bose, imandwa zose aho ziri, mfite ubushobozi bwo kuzitumira ihembe ryanjye karondozi, zikaza hano nkazicaza. Abarozi bose mfite ubushobozi bwo kubakurura nkabazana nkoresheje imbaraga za ba sogokuru, nkabahana, nkabambura ibirozi bafite, nkabambura ibyo bakoresheje byose, nkabahana, nkabarahira nyamuzinda, ku buryo umuntu bahemukiye bamusubiza icyubahiro cye, bakamenya yuko buno twabaziye hari umuganga utandukanye na ba bandi birirwa babeshya abantu ngo bari kuvura, ngo ni abaganga ba gihanga, kandi babeshya abantu nta bushobozi bafite. Ngewe nkoraho rikaka, isi yose irabizi, kuko iri hembe iyo nditumye rigenda nk'umurabyo, nkaryohereza aho nshaka rikagaruka. Mwana wanjye, nta mikino ngira. Umuntu yakwibaza ibyo byo bitaniye he no kuroga, nubwo uvuga ko uri muganga wowe? Nakubwiye ngo amahembe ahigurwa andi, icumu rishingurwa irindi, inkota ikurwa irindi, abazimu baterekerwa abandi. Njye ntabwo ndi umurozi, ahubwo ndi umuhannyi. Njye mpana abantu bahemukiye abantu, ngahana abantu baroza abandi, kuko njyewe nahawe imbaraga n'ubushobozi, kandi nkaba ndi umuhannyi narazawe na ba sokuru na ba sokuruza. Niyo mpamvu mbasha guhana bari abana bose babasha kutwiyitirira, cyangwa se ba bantu babasha kuroga abantu nta kintu babatwaye, babarenganyije. Icyo gihe rero njyewe mfite uburenganzira bwo kubabohora, kuko nabiherewe imbaraga n'ubushobozi wa kana we. Yego. Ni ikiganiro ngira ngo abadukurikiye wenda namwe ibyo muri buze kwibaza muze kubitwandikira, ariko ndagira ngo buri wese abashe kuza gusobanukirwa. Ubundi byiringiro, reka tukugarukeho. Wageze kuri uyu muganga, nubwo wenda mu nkuru hari uko wari wabigarutseho, wari warivuje ahantu hangana iki, niba wari waragerageje kwivuza mbere y'uko uhura nawe? Njyewe nari narivuje ahantu hatandukanye mu rugo, amafaranga yarabashijeho. Njyewe ndangije murangirwa n'umuntu muganga Mukasa, ubu ngubu amajije. Kwandika izina ku isi koko. Ubu ngubu ndimo kubona yankoreye ibintu by'ibitangaza. Nari mbabaye mu rugo, barihebye, bambwira ati: "Nujya kwa muganga bakagukata birahita bizamuka." Ibintu byose byarayoberanye, ariko muganga Mukasa, Imana yo mu ijuru izamumere ishimwe, kuko namugezeho mbabaye, abantu barananiye. Nkimugeraho yarambwiye: "Nta wundi muntu wari kugushobora," kuko bari baraneje za nyabingi, arizo zikoshomora ibyo bintu byose, aribyo bisindagiyemo ibyo byose mu gitsina. Mbega ukuboko kwari ko gutakara! Arambwiye ukuboko kwawe kwari ko gutakara, atari ko Imana yo mu ijuru ikungejejeho, ati: "Warababaye, ndabibona." Yaramvuye, yanciye 1 miliyoni, ariko Imana yo mu ijuru nintunga n'amafaranga nzamwitura. Yankoreye ibintu bikomeye, Imana yo mu ijuru izamuhe ishimwe gusa. Yego, turacyaganira na Byiringiro, ariko turi kumwe na muganga. Mu kanya wenda tutari kuri kamera nabonaga uri kwitegerereza aka kaboko, ukavuga uti: "N'iyi nkovu izakira." Ndagira ngo muganga noneho wongere urebe aka kaboko k'uyu muhungu wawe, utubwire niba koko n'iyi nkovu ikirimo nayo uzayikuramo. Jajya kwa jajya, rabia rabia, iyi nkovu iyi ngiyi ngomba kuyikuramo none ahangaha, kuko hari umuti ngiye kumuha. Nimara kuwumuha akiva hano, iyi nkovu ntabwo izongera kugaragara, mwana wanjye. Ese akugeraho Kandi koko icyo nababwiraga, naramuvuye, tumuha gahunda y'uko umwaka mu gihe urangiye agomba kurya ihene yokeje itari mu munyu. Ntiyabikora, niyo mpamvu ino nkovu itasibanganye, kuko iyo nyama niyo yagombaga guhita ituma ino nkovu isibangana, mwana wanjye. Iyo arya inyama itokeje, akayiha ba sokuru na ba sokuruza, akabavuga ati: "Iyi hene nyituye imandwa za ba sokuru na ba sokuruza, babyeyi, nimunkureho ibi byohero, munkureho ibi bintu banyoherereza, ibi bintu byose mubisubizeyo," imandwa za ba sekuru na ba sekuruza zari guhita zakira n'iza ba sogokuru, iyi nkovu ikavaho. Rero za nshingano tubarije zo kurya ya hene twari twamutegetse, akayibaga akayirya n'umuryango we yokeje itarimo umunyu, kuba atarabikoze niyo mpamvu iriya nkovu itahise isibangana. Jajya kwa jajya, rabia rabia, ariko ndayikuraho, ntabwo izongera kuboneka ukundi, mwana wanjye. Ejo azakora ikiganiro cyangwa n'ejo bundi abereka yuko n'iriya nkovu ya kiriya gitsina itakiriho. Ni njyewe uhangamura ibyananiranye, nta mikino ngira, isi yose irabizi. Yego, turacyaganira, ariko nanone nakubwiye ngo iyo ndi hano mba ndi kubariza imbaga nyamwinshi. Umuntu ashobora kwibaza ibi ukora cyangwa se uvuga ko umaze igihe ukora, ni ibintu wize, ni ibintu wavukanye, ni inkomoko yabyo ni iyihe? Jajya kwa jajya, rabia rabia, amahembe ahiga urwanda, icumu rishinga urw'indi, inkota ikura urw'indi, abazimu baterekerwa abandi. Ibi ngibi ntabwo nabyize, wakana we, nabirazwe na sogokuru wanjye, uranyumva neza? Ntabwo ari ibyo nize, biba mu maraso, ni kavukire, ni iby'umuryango w'iwacu, nabirazwe na ba sogokuru na ba sogokuruza. Rero mfite icumu rya kavuna, iyo ndifashe naryo nkaryohereza, aho nditumye hose ndaryohereza. Nta mikino ngira, ngenda umuhannyi, isi yose irabizi, mwana wanjye. Yego. Uti: "Ndi umuhanyi," ariko nanone ndavuga nti hano iwacu abakoresha iyi miti gakondo, abaturage cyangwa se Abanyarwanda ntibatinya kuvuga ko ari abapfumu, ndetse rimwe na rimwe bamwe ntibatinya kukubwira ko batabemera mwebwe mwiyita ko mukoresha gakondo. Ibyo muhura nabyo cyangwa n'ibyo byumvanye byo mubikoraho iki? Jajya kwa jajya, rabia rabia, ibyo kuvuga ngo ntibatwemera, baratwemera cyane, kuko ni benshi cyane bajya bangeraho bagiye kwa muganga wa Faisal, bagiye CHK, bagiye no mu bitaro byo hanze, babategeye indege, babateje ibihato, babateje kubyimba ibirenge cyangwa ubundi burwayi runaka nk'ubu ngubu bw'igitsina, kwa muganga bakabona ko uyu nguyu batari bumubage ngo cya gitsina kiveho, bikaba ngombwa ko bamunyoherereza akaba ari njyewe umuvura. Rero uwo nguwo udupinga n'utatuzi, ariko uwo navuye cyangwa uwadukoreye aba aha abandi ubuhamya, ejo akohereza abandi nk'10 cyangwa 20, nabo nkabavura. Rero n'ubundi uwavuga ibyo ngibyo ni uko abatabizi. Yego. Abandi bati uwageze mu bavuzi gakondo, nubwo bamuvura ariko hari ibyo bamutongera cyangwa se hari ibyo bamusigamo, n'ubundi birangira bimwigaritse cyangwa se bimugizeho ingaruka. Abo niba mubumva, bo mubabwira iki? Cyangwa se niba ari n'ubwa mbere ubyumvise, abavuga ibyo mukeka ko babikomora kuki? Abavuga ibyo ngibyo, ibyo birashoboka, kuko hari abaganga bari hanze ahangaha bagenda batwitira bavuga ngo ni abaganga, ejo akaza akaba yakuvura, ariko kuko nta mutima afite wa kimuntu, akakuvura akaba yagushyiramo n'ibindi bintu bizajya bikuzengereza. Ariko njye inshingano mfite nawe na ba sokuru na ba sokuruza ni uko mvura umuntu nkamutsirika, ku buryo ibintu muvuye bidashobora kongera kugaruka, ku buryo ndetse na wa muntu uba waramuhemukiye muzana akaza akamusaba imbabazi, n'ibyo yakoresheje amuroga nkabimwambura, ku buryo ni n'umuntu wese uri aho ngaho abibona, nkanabitwika ku buryo atazongera kubikoresha ukundi, n'imbaraga yakoreshaga z'ibirozi cyangwa z'imyuka mibi, z'amagini, z'ibindi n'ibyoherano, izo zose njye mba nazitwitse nkazihangamura. Mwana wanjye, njye nta mikino ngira. Yego. Ni ikiganiro navuga ko mutatumenyereyeho, bitewe n'uko uyu munsi icyatumye nza, nk'uko nahoze mbivuga, ni inkuru y'uyu musore, ariko n'ubundi twagiraga ngo tuze gushira amatsiko kuri byinshi byavuzwe nyuma y'uko dusohoye iyi nkuru. Ndagira ngo utubwire, ni ubwa mbere wari ubonye umuntu baroze ikintu nk'iki, cyangwa ni ibisanzwe kuri wowe? Jya kwa jya kwa jya labia labia, amahembe ahiga urwanda, icumu rishinga urwindi, inkota ku rwindi, abazimu baterekerwa abandi. Ntabwo ari ubwa mbere mpuye n'ibi ngibi, nagiye mpura n'ibindi bintu birenze ibi ngibi. Ariko ibyananiranye ni njyewe ubihangamura, mwana wanjye, uranyumva neza? Ni twebwe twambuye bano baganga imbaraga, bano bagenda bavuga ngo barashoboye, ngo bavura abantu nta bushobozi bafite. Twe twambuye abo ba Sarongo imbaraga, abo bita ba Rumanura inkuba, abo bita ba Byamungu, bariya ba Nyirabisabo, bagiye bahemukira abantu ntibakore ibyo amahembe abana babo. Umugabo wa Nyirabisabo aritwika abana be, atwika n'abana be, kubera ko bagiye bahemukira ababyeyi ntibubahirize inshingano zabo. Njye rero ndi umuhannyi, ndamutse nkoze ikosa ababyeyi bampana. Ntabwo njya nkora ibintu byatuma ababyeyi bamana. Mwana wanjye, uranyumva neza? Njye nkura wurikaka, iyo nkubwiye ngo ndagukorera ibintu byawe, ndabikora bikava mu nzira bikarangira, nta mikino ngira. Jya kwa jya rabiya rabiya. Uti nta mikino ngira. Byiringiro twazanye aha, ariko mu rugendo twakoranye n'ubundi yambwiraga ko aka kaboko ke nta kintu kagikora, nyamara mbere yarakoraga, ariko nyuma y'uko agize icyo kibazo cyo kugira igitsina mu kiganza ntikongeye gukora. Ibi byo hari icyo ushobora kubikoraho wenda muri rusange? Amahembe ahiga urwanda, icumu rishinga urwirindi. Iyo uvuye hano tukakuvura, tukaguha umuti, tukakubwira genda uwukoreshe gutya, kandi buri mwaka nurangira uzajya ugura inzoga y'urugwagwa ibeteje amasaka, wicare uyinywere ku gicumbi, iyindi ufate amata, ufate ikivuguto, ufate inkongoro usukemo, uhereze ababyeyi, kuko ikivuguto ni ikinani, inshyushyu ni icyeza. Ya hene rero itagira umunyu agomba guteka akayishyira ku gicumbi, akayotsa, akayiryaho n'umuryango we, izindi arazifata akagenda akazishyira ahantu ku mbehe, ba sogokuru bakaza bakazirya. Rero iyo tuguhaye gahunda ukazubahiriza, turakuvura ugakira, nta kibazo gishobora kugira. Nababwiye ko aka kantu gasigaye ni igihano cy'uko yari yategetswe ko azarya ihene yokeje itarimo umunyu, ntiyabikora. Ariko buno kuko yaje akagera hano akibuka ko namufashije kandi nkamuvura, na kariya kari gasigaye turagakuramo, kandi ubundi ajye yubaha ba sogokuru mwabana mwe. Yego. Abantu badukurikiye, nk'uko nabivuze, muze kongera mutwandikira ibitekerezo, kuko iki kiganiro tugikoze gishingiye ku bitekerezo mwatwandikiye. Abantu bampamagaye banyaka nimero z'umuntu waba waravuye uyu musore, narazibimye kuko sinari nzifite, ariko naho nari nziboneye nirinda gutanga nimero z'ibintu ntafitiye gihamya. Niyo mpamvu twakoze urugendo rurerure tuza hano kugira ngo tuze kwigerera kuri nyirizina, n'abashaka n'izo nimero azibahe. Uretse kuba tugusanze mu rugo, ubundi abakugana bakuganira hehe? Jya kwa jya rabiya rabiya, mfite igicumbi i Kigali i Nyamirambo, nkagira igicumbi hano iwanjye Kibungo ahangaha turi. Iki ni igicumbi cyanjye, uranyumva mwana wanjye? Yego. Ngira igicumbi Sumbawanga Tanzania, nkagira igicumbi Tanzania aho bita Sumbawanga. Rero ushobora kunshaka none ndi i Kibungo, ushobora kunshaka ndi ku gicumbi Kigali, ariko kuko hose mfite abana banyahirira imiti, mfite abaganga nta imbaraga n'ubushobozi. Iyo uje kundeba ntumbone, uje nka Tanzania, nguhuza n'umuganga, n'ubundi ukajya ku gicumbi akagufasha. Iyo byananiranye baza njyewe nyir'ubwite nkahita mbafasha, kubera yuko hari igihe mwohereza ku gicumbi Kigali ndi i Kibungo, yagera hariya nko mu byerekeranye no gushika, nko mu byerekeranye gukurura ibyo bintu by'imyuka mibi, kuko ari ibintu bifite imbaraga. Bikaba ngombwa ko wa mwana nahaye imbaraga nta bushobozi afite nk'ubwo mfite, bikaba ngombwa yuko wa muntu bamuha transfer akaza aho mperereye. Ni muri ubwo buryo rero umuntu unkeneye anshaka kuri telefone, nkamumenyesha aho mperereye, akansanga akaza nkamufasha. Hari abantu benshi banyatse nimero, ndazibima, mbabwira ko ntazo mfite, ariko rimwe na rimwe nari nazifite, ariko biba ngombwa ko mbanza kugera aha. Ndagira ngo noneho nimero yawe uyitangire atari njye nyitanze. Rero ikibazo, mwana wanjye, kuba muba muje kunsura gutya cyangwa se muzanye n'ubu murantunguye, ariko njye ntabwo niyamamaza. Ntabwo numva rero uburyo wowe umbwira ngo natangamo nomero yanjye. Icyo wansabye ni ikiganiro cyo kukubwira uburyo navuye uyu muntu, ariko ntabwo ndi kwiyamamaza. Natwe ntitubivuga nko kwiyamamaza. Ngira ngo nk'uko natangiye mbivuga, twe dukorera rubanda, ntitwikorera. Niyo mpamvu aho kugira ngo bazinyake, banyake nimero zanyu, niba ntacyo bitwaye murazivuga. Rega ukeneye kubavugisha. Abantu bose mukasa baranzi ku gicumbi cyanjye, igicumbi cyanjye cy'i Kigali, igicumbi cy'i Kibungo, Sumbawanga, Tanzania. Ni abarwayi benshi bangeraho batampamagaye, ariko mu rwego rwo kuborohereza, kuri WhatsApp ushobora kumpamagara en direct aho waba uherereye hose tukavugana. Mu gihe umpamagaye ntumbone, ukamenya ko ndi mu barwayi, ukagerageza kwihangana kugira ngo ukongera ukampamagara igihe icyo ari cyo cyose. Iyo mbibonye ndagufasha. Yego, ndi no kugana ku musozo w'ikiganiro kigufi navuga ngo cyari kigamije kumenya niba koko uyu musore yaravuwe igitsina mu kiganza nk'uko yabitubwiye. Byiringiro, mbere y'uko dusoza, hari byinshi wabwiye muganga tutari kuri kamera wenda. Ikintu nakifuriza abantu bababaye, uyu muganga yaramvuye, narakubise hirya hino. Umuntu iyo ajya kukuvura ntabwo umubona, ahubwo gusa ukuvura umubona inzagihe. Ubu ngubu uyu muganga namuboneye igihe, ni Imana yo mu ijuru yamumpaye. Nari mbabaye, yarambwiye kano kaboko kari kagushonga kagatakara, arambwira nta n'umuntu wari kukuvura hano. Arambwira ati ahubwo petit, yarambwira ati petit, ko wababaye uri umwana. Ahita ambwira ati ndaje nkuvure, atari ku kuboko kwawe, ati gushobora kuzanyura mu kuboko kw'amagufwa, kuko wahuye n'abantu barakotsa, barakotsagura, bakubeshya, atari ko petit nawe ari kukuvura. Dore bagutejeje za nyabingi mu kuboko, zari zakunkoboye ibintu byose, nibyo byamanukaga, niyo mpamvu kaworose. Arambwira ati ariko ubu kuba umbonye, ati ndaje nkuvure. Nabanjije kugiramo izikekwe kubera abantu nakasema, ariko yampaye umuti, mbanza no kurwarira hafi y'ahantu nari nageze kugira ngo ndebe ko nyira. Nagiye yampaye umuti ndawunywa, undi nkawuminjiraho, igitsina aragikata, ibintu mbega ni Imana yo mu ijuru. Umuntu waba ubabaye, Imana yo mu ijuru, Imana niyo ibimuranze gusa. Waba ufite ikibazo yakuvura. Nanjye namugezeho mbabaye, do ukuboko kwari kwararangiye na n'ubu. Urakoze cyane. Reka mbonere no gushimira abari badukurikiye mwese. Ngira ngo byinshi mwabyiyumviye, ahasigaye namwe mushobora gukomeza kutwandikira ibitekerezo byanyu muri comment, tukarushaho kubana umunsi ku wundi. Muganga, turagushimira ku mwanya wawe waduhaye, ariko nawe niba wenda wumva hari icyo wasorezaho cyangwa se hari ubutumwa wageza ku badukurikiye, umwanya ni uwawe, kandi tukubwire ngo turagushimiye kubw'umwanya wawe by'umwihariko. Yego, murakoze cyane. Icyo nasorezaho ni uko Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, abadiaspora ndetse n'abandi bari ku mpande enye z'isi.